Umva nkubwire sha papa, shahu shahu, impamvu sikundeba nabi. Ni njye wise sha? Harya mvuze sha? Nkubwire witondere irari ryawe. Yihera kuko urushira ari ninde? Hari igihe wakwibyariye nkuzi. Ndabizi neza ukunda abagore. Ariko se nkunda abagore? Iyo ntabakunda uba uriho wacyohewe. Uramenye utabinkorera mu maso, dore ko washize isoni wa ruhungu. Ndakwiyamye, utabinkorera mu maso nahita nguturitse uwo mwoyo. Umva nkubwire sha papa, shahu shahu, impamvu sikundeba nabi. Ni njye wise sha? Harya mvuze sha? Iki kigoryi. Sorry. Wararezwe cyangwa warorowe? Si ni wowe ubizi kuko ni wowe wandeze. Ibyana byarerewe mwa nyirakuru ni ikibazo. Ntabwo nakureze burya, ni ukutabizi, ariko sinakureze. Nageze aho nkutwara mwa nyogokuru kuko nabonaga ko urya cyane wari buzatwahize mu rugo. Tuza rero nkubwire impamvu nkuzanye, ariko shahu Iki ariko kutavuga? Erega ibintu byose numvishe biri mu kuzamo sha, ariko reka nirinde, ntabwo nongera kuvuga ibintu bya sha. Umva nkubwire shahu. Iki kintu. Nanjye nuko kari kugisoma akantu kashaka gakomeza kuza, gakomeza kuza, ariko noneho mva nkubwire. Wagira ngo bagitemye mu mutwe, ntasoni. Noneho- Uhora unyita sha buri gihe, sinzi njye ngana nawe nuko wenda nakubyaye urugero n'uruti rwanjye nawe rusa naho rwenda kungana, ariko ntago ndi sha. Reka noneho nkubwire. Vuga vuba vuba. Impamvu nkuzanye hano muri uru rugo rwanjye, ubonye ko nkukuye imihanda yose nkakuzana aha ngaha kuri moto yanjye, esansi yanjye. Yego, nubwo iriya moto nayibonye kubera ko ari wowe wagurishije ikibanza, ariko Zikacina so mwabigabo mwe by'ibirara. Ubu ngubu washatse wambwira nkagusubiza ibibanza byawe, tukagenda nkagusubiza amafaranga yawe, ukajya guhamaye se ikibundi. Urafashe imitungo yose uyihereje kagwingi, njyewe uranyibagiwe. Kandi buriya nura umunsi umwe, hari umunsi nzaba narakaye cya kagwingi nagihura nacyo mu muhanda ngahita nyikandagiza ipine njyewe, cya cyane ukagiheba, nabonye ugikunda cyane. Reka nkubwire rero sha, ubu uhereye uyu munsi nshobora kukubyaruka mu masegonda make cyane kubera amagambo ufite, nta soni. Reka nkubwire impamvu tuje hano, ureke kumbwira amagambo menshi. Nushaka umbyaruke, urumva? Nushaka umbyaruke, tuza maze nkubwire. Vuga ariko vuba vuba. Njyewe ngiye kuzana umukobwa mukwereke, sibyo? Umuki? Umukobwa. Ubu se aka kanya urakuzera? Ubu aka kanya twa tuntu twawe turakuze? Ubu se ubu ngubu njyewe nagiye kuva iwanyu kuba iwanyu, nza kwikodeshereza ari uko nakuze? Njye namaze gukura. Arasheze da. Wowe banza utuze, ariko banza utuze wumve iby'uwo mukobwa. Aha, komeza uvuge. Ndabizi neza ukunda abagore. Ariko se nkunda abagore? Iyo ntabakunda uba uriho wacyohewe. Ariko nanone ntago yego mba ndiho, ariko ukunda abagore ugakabya, ukunda abakobwa kandi ufite mama. Gakobana amatako sha, hamagara ibyo uhamagara. Nyine we banza wumve, njye ngiye kuzana umukobwa, muzana hano mukwereke umushi. Wagize vu, ahubwo nagize ngo ni n'ikindi nawe. Niba ari umukobwa muhamagare muzane. Umva nkubwire witondere irari ryawe. Yihera kuko urushira ari ninde? Hari igihe wakwibyariye nkuzi. Uzi ko ukiri n'umwana muto watorwaga n'abagabo ukarira, watorwa n'abagore ugaceceka, ugahora ukanuma ukagira ngo nta n'icyabaye. Nari ngize ngo ndi umwana, ugiye kuvuga ngo nasambanyije mama, ugahita duserera. Gira vuba sha. Umva nyine nkubwire, ngiye kumuzana, sibyo? Hari abafite akabuno. None se njyewe icyo namukundiye ndakizi, hari ubwo Nta muryango wacu wajyamo akantu k'imbazo, kandi ninjye ukubwiye. None niyo mpamvu wagiye gushaka. Bashiki bawe si amataye gusa, si ibinyo gusa bafite byenda bitendera. Ndabizi. Nyoko ntabyibushye? Arabyibushye. Usibye ko wavuyemo ukaba akanyamayorwo. Hanyuma rero Ubwo inda yanjye wayiteye ku cyumweru. Gira sha, hamagara icyo gikobwa. Njyewe oya, njye ngiye kujya kumuzana, wowe ujya gusigara hano, njye ngende muzane. Hey. Wowe niwumva ushonje unahamagare kadogo, menye agiye gushaka ubwatsi. Ako se uwo mugore urumuzana ni muri kabari, ni ugiye kumutega Aho mu migina? Aho Ugiye mukura ntabwo hashinzwe nubwo uri papa. Abamotari, mana yanjye, abamotari we! Umumotari iki? Wowe wagiye gushaka mama uri umumotari, ujya kubyarana ibyana bingana kuriya. Ariko witonde, kiriya cyaka gwinjira umunsi njyewe uzumva nakirangije. Ariko kagwingi umwangira iki? Umva, urifashe. Ngo nuko akurusha umubyibuho n'ubutoni. Erega naramutonesheje uriya mwana, buriya yaramvunnye ajya kuvuka. Wari uzi ko ajya kuvuka nyina koya, urabizi, koya, urabizi. Uwo ninde uguhamagaye? Uwo ninde uguhamagaye? Uwo ninde uguhamagaye? Ndabona ari nyoko sha, ni nyoko. Gira vuba vuba ahubwo nanjye njye kwirebera nyoko arankeneye. Ndaje ndamukuzana neza kasike rero mbona ukuntu muzana. Gira vuba. Usigara aho ngaho kandi sinsanga hari ibyo Enda wasanjije. nyambura sinzi kuki yambura Ukuntu mwana. nsanga mwifashe mwasanjije ibintu. Oya. Hangeze ko ndi hano ndagutegereje. Umva nkubwire. Nyaruka. Umva nyine kuko ubanza wumve. Urazijyana uramuzana kuri moto. Ndahise ndamuzana kuki? Yagize ngo ni hafi ubwo nuninze. Uyu ni iminota mike cyane kuko iwabo ni hano hirya kandi urumva ntabwo Imana yaba yaraduhaye yego nubwo ikibanza nagurishije ari icyawe. Ngirira vuba Ariko vuba. nawe waje ugisanga Gira ku vuba isi. nyoko arankeneye. Ntambonere igicucu. Reka kimuzane ngize n'amahirwe nasanga ari agakobwa koroshye nikundira ibyoroshye sinkunda ibikomeye. Reka ntegereze kimuzane ariko iki cyana kimaze kundusha amarere umunsi umwe kizantumura. Wenda ajya gusuhuza umukobwa waranyuze ukankubita amaboko shaho ndiso. Oya wenda kuzi utangiye kwihoberesha abantu uhita ubakunda. Ariko ko kuva kera kari uko twasuhuzanyaga. Aka kanya udaseka papa ariko kureba agahita agukunda kuko nabonye useka neza. Ntumbwire. Nabonye useka neza ushaka guseka papa ariko kureba bikarangira agutsindiye. Ese koko se niwe wambwiraga? Niwe nakubwira. Biri serious? Ndabona atari mwiza se. Mama azamushima. Mama urabona ari bumushime. Nyoko amushima. Erega buriya reka nkubwire. Utashimiwe na so utagira ngo nyoko yagushimire. Ye uyu niwe wawe. Akose mama amuvanye. None se hari abindaya ntago hazi. Hariya indaya ziba. Si mu migina se niho umuvanye. Ahubwo niho namusanze mba ndamukunze duhita dukundana. Ni ukuvuga ngo rero dore impamvu yatumye nkuhamagara. Ndagira nkwereke sheri wanjye umushime cyangwa se uvuga ati hako ubundi umbwira gute ngo nturi bumushime gute uramushima ndabizi. Sindanamubona arabanza anyereke ahagurutse anyereke inyuma anyereke imbere. Haguruka ujye hariya. Aha oya buretse ariko buretse wagumye hamwe mukobwa. Nahaguruke yikaragire hariya umurebe. Oya niyikaragira imbere yanjye. Oya nabikorera hariya niho hisanzuye ko papa wejya nyumva. Uyobewe ko ndi umusaza ugira ngo amaso yanjye ariko niba ubihisemo ntacyo mushyiraho ushaka nta kibazo icyo bintwaye mfa kumureba inyuma gusa nkareba akabuno ke. Ndashaka kureba inyuma ye cyane cyane ko twe twikundira amabuno. Ngukunda amabuno umva nkubwire viye narirambagirije aho twahuriye ntago uhazi aho twahuriye ninjye haramvune ibyo bintu byo kwanga mukunda amabuno rero umva nkubwire uriya n'uwanjye ntago ari uwawe uri kumva neza nubwo yaba asebye njyewe nabyimenyera wumvishe neza haguruka nawe ugende hariya bakurebe. Jyana nyir'umupfu niwe ukunda ibinuka ni nawe wamwizaniye jyana no kumva nukira. Genda hariya wowe. Genda wigaragaza. Wewe nagende ugabanya amagambo. Niyerekane. Ceceka kandi. Wamubonye? Ayayayaya mbese nuriya. Rwose pe. Ako se buriya kera yari ameze ate buriya? None hari akantu utaruzi reka urebe atandukanye na babandi bambara ingwe. Ariko amaguru ye ntabwo asobanye gusa akabuno wagira ngo baragahagoroye uzi ko akabuno karinganiye n'umugongo neza. Ceceka nze nkwereke. Biraringaniye wagira bacishije ipasi gutya pyo. Baraharinganiye. Wowe ceceka nkutema akantu ka boro. None se kariya niko kabuno yerekanaga buriya. Sinakubwiye ko ukunda abagore se. Ndabakunda ariko sinkunda imyuga. Ariko urabizi ko uri guterana amagambo n'umwana wawe. Nanone da, ngaho komeza umbwira ibyo umbwira. Wamunyeretse, nabonye n'akabuno ke. Ikindi gisigaye ni iki? Nyine wowe ceceka, nze nkwereka akantu ka danger. Okay. Kora akazi ukora ureba nawe. Rero nguzanye umukobwa. Uramenye utabinkorera mu maso, dore ko washize isoni wa ruhungu. Ndakwiyamye, utabinkorera mu maso nahita nguturitse uwo mwoyo.